Blog Talk Radio. bakunzi ba radiyo iteme nongeye kubasuhuza kandi mbaha ikaze mu biganiro byacu n'ikiganiro igihe ni iki turi ku itariki ya 24 ukwezi kwa munane umwaka wa 2021 muri kumwe nanjye Turashimye Jean Paul. Ikiganiro cyacu rero kiratangiye mu kanya gato cyane. Nongere mbaha ikaze bakunze b'ibiganiro byacu ko namaze kubabwira ikiganiro cyacu rero muri aka kanya kikaba gitangiye aho tugiye guhera ku nkuru mwese mwakurikiye muri iki cyumweru mu Rwanda. Yari inkuru ishyushye y'urupfu rwa uwahoze ari ministre na ambassadeur Joe Habineza. Joe Habineza nta gushidikanya ko afite inshuti nyinshi. Amakuru rero tubafitiye nuko urupfu rwe nkuko bashaka kurwerekana ko ari urupfu rw'ikirago, ntabwo ari urupfu rw'ikirago, cyangwa se yenda twirinde kuvuga ibirenze ibimenyetso. Mwebwe turaza kubaha ibyo dufite, noneho mwebwe ubwanyu muzikorere isesengura cyangwa se muzibere abacamanza. Icyo gusa tutari buze kubahisha nuko leta y'u Rwanda no minsi ya nyuma y'urupfu rwe itari imwishimiye na busa, ndetse nta nubwo yigeze imwishimira, kubera ko yari umuntu batinyaga ko ashobora kuba populaire, ariko nawe suko byamugwaga nabi. Gusa imiterere ye yamuhuzaga na benshi, ikamuhuza n'urubyiruko, cyane cyane ko urubyiruko apfuye rero agiye kuza imyaka 57. Yari afite imyaka 56, akaba yari amaze gukora anniversaire y'imyaka 30 agize ubukwe. Biriya byose rero mwumva ngo yari agiye ngo gushaka kureba abantu b'inshuti ze ngo Nairobi, bajya kumusezerera mu bitaro ngo gahita apfa. Benshi babyita ko ari urupfu rutunguranye ngo rushingiye kuri diabete, ariko amakuru dufite nuko ahubwo bafite icyo bamuhaye kubera impamvu turi buze kugarukaho mu mwanya muto cyane. Mu zindi nkuru turi bugarukeho ni ya Ngwino Urebe, umushyikirano aho abana b'Abanyarwanda batumizwa mu bavanwa mu mahanga bakajyana i Kigali mu Rwanda, ngo ubwo bagamije kubereka ko ibintu byahindutse cyangwa se ko ibintu bimeze neza cyane. Bakava muri Canada, bakava muri Amerika, bakava Burayi, bagerayo bakabura ubundi buryo bongera gusohoka mu gihugu. Minsi yashize twababwiraga uwitwa Wiyise Richard utakiri proud cyangwa se utagifite imbaraga zo kwiyita izina rye kuri za media, kubera ko nawe yumva ari ikimwaro. Ariko uwo akaba ari uwitwa Muhire Antoine. Ubwo yazaga kurwanya ishyirahamwe ry'igicumbi cyari kivutse minsi yashize, yaje mu yandi mazina ni nyuma, ariko naho yari amaze guhamagarira abantu benshi gutaha mu Rwanda. Ntabwo ari uwo gusa, ejo bundi witwa Hagenimana mwamubonye ku mbuga nkoranyambaga, ifoto y'icicikana mu maraso menshi cyane. Ndaza rero kuza kumubibutsa mwibuka uwo ari we nawe uko yari yaraje mu mushyikirano. Mu zindi nkuru turi buze kugarukaho ni inkuru ya Rusesabagina n'umuavoka we wirukanwe mu gihugu cy'u Rwanda, aho bavuga ko ngo yari atubahirije amategeko, yari mu rukiko yicaye ngo akora akazi k'ubwunganizi,
kandi adafite viza yabwo. Turaza kwibaza mwebwe ko mwamubonye yigeze afata mikoro akajya gukora argument imbere y'umucamanza uretse kwicara yes yambaye ikanzu kubera ko n'umwavoka aho yajya hose kandi aburanira Rusesabagina. Ntabwo ari igitangaza kumva ko umuntu nka avoka w'umunyamahanga wunganira umukiriya we kwicara nk'indorerezi mu rukiko barangiza bagahita bamuhambiriza ikitaraganya. Cyakora ababiligi bo urwo baboneyeho u Rwanda, ntabwo nzi impamvu n'uyu munsi ari muri bamwe mu butabera buri gihe n'abagayo bari muri bihugu bya mbere bitanga amafaranga menshi cyane bafasha ubutabera mu Rwanda, kubera ko amamodoka bahaga n'amamodoka ngo ni ukugira ngo bakore improvement cyangwa se bateze imbere ubutabera. Barabigaragaje rero imfashanyo babahaye icyo bayikoresheje ni ukuba buri ni ukwica ubutabera, kandi ntabwo ari uko batabizi, barabibonaga. Yewe nk'ibi iyo bibaye ku rundi ruhande nk'igihugu membre wa communauté européenne, turi abanyapolitike cyangwa se turi abanyamakuru ba politike, reka mbivuge nongere mbisubiremo, ubundi ntabwo ari kenshi twagombye kuyatunenga ibindi bihugu, ariko guha Kagame kugira Kagame wa mwana wasama cyangwa se akajya gusa yasama adashobora no guterura n'ikiko ukayisuka mu kanwa kusuka mu kanwa ke, reka bazajya bishyura muri ubu buryo birakwiriye. Ikibazo ni uko gusa umuntu nka Rusesabagina w'umunyarwanda n'umubirigi aribo bahababarira, ariko ako gasuzuguro basuzuguye abantu bafite icyicaro gikuru kuri communauté européenne, biriya ni isinye nziza cyane. Kuko bimwe iyo tubivuga baravuga aho mufite icyo mupfa na Kagame mugira gute, bakamuza bakamuhata amafaranga igihe cyose. Reka azajye abacira mu mazi bamenye ibyo tuba tuvuga, kandi ntako tuba tagize ntajya tuba takoze. Biriya nibyo arimo kubakorera. Yarabaga baramugaburiye bamugira icyo ari cyo, none uyu munsi ni wa mwana uvuna umuheha akongezwa undi. Hari n'inkuru mwagiye mubona icicikana y'umudaso wari wagiye mu Rwanda. Hasigaye hari article 15 zimwe bavugaga zari muri rule ya Mobutu. Buriya ntimukabona ibintu bimeze kuriya ngo bifate gusa uko ubibonye. Hariya ari umujinya mu badaso, ari inzara iri mu badaso no mu nzego z'umutekano. Biriya biraguha isura y'igihugu. Murambivuga ntabwo bigomba kubiguha uyu munsi, ahubwo ni preve, ni ukubera ko ibyo tubabwira exactement ariko bimeze. Inzara iri mu basirikari, izaza mu basirikari misiri imbere, yes abajya mu mahanga n'abandi ngo niko basigaye babicisha. Niyo matunda y'ikombere muri iki gihe. Uzajya muri Darfur, tuzakoreza muri Repubulika Centrafricaine cyangwa Centrafricaine, cyangwa se tuzakohereza mu butumwa hanze. Aho bakavuga bati nge nzarongora mvuyeyo, nzagura akazu mvuyeyo, nzagura ikibanza mvuyeyo. Ubwo nibwo buzima basigaye babayeho. Ariko mwarabibonye no mu minsi yashize mu kiganiro umunyamakuru yahoze ari umwanditsi kuri New Times, akaba ndetse akora ikiganiro cy'igisore kuri Isango Star, afite na channel ya YouTube yitwa Popote TV, ni Popote Janvier Popote, aho yavugaga ko ikinyobwa cyitwa bakita ngo ni energy, ubwo ni energy drink, ngo cyateje akavuyo. Polisi iravuga ko ngo bafite ngo banyoye inzoga zirengeje igipimo kubera banyoye energy drink. Ntabwo ari ukubera ko polisi yewe ko batanyoye energy drink, irabizi cyangwa se irabizi ko bayinyoye ariko itarimo alcohol, ariko kubera ubukene bw'amafaranga, kandi ubu ni intangiriro zatangire mu zindi ariko noneho uyu munsi ni intangiriro yuko bagiye gukora za debrouillez-vous, bagafata abantu batangiye kwihemba. Ufata umuntu wanyoye energy drink ukavuga ngo
ngo alcohol level ngo yagiye kuri 2. Ni ukuvuga ngo inarenze y'amacupa 2 ya Heineken. Amacupa 2 ya Heineken ubundi n'igipimo cyahanga bavuga ko ari 0.8 0.8 nta nubwo ari na rimwe. Kuba rero ngo energy ngo yageze mugane ngo energy mugane kuko bayivugaga ngo yageze kuri 2. Naho umunyamakuru Popote baza abashoferi ati none se baberetse ko byapimye 2 batireka dati batubwiye bati bipimye 2 ngo bahita babwira ko bafunze. Ni amafaranga bashaka, ni ukwihemba, ni umukwabo. Urabona noneho na bya bindi imodoka zaragabanutse mu muhanda kubera guma mu rugo, ntabwo na kwa kundi baryaga na za tike batanga n'uyu munsi ntiziboneka, ntabwo kiboneka. None bagomba kuba batangiye gushakisha ibyaha muri ngo energy drink. Umushoferi akavuga ati twebwe njyewe mu buzima bwanjye sindanywa na alcohol, ikintu tukugenda tugafata hariya ugura iyo energy yo kugira ngo ukanguke ukomeze ukora akazi. Ati ikindi kintu nanyoye nicyo bita ngo babyita ngo ni TVR. Urumva ko mu Cyongereza nk'abantu bari muri kuri mugabane wacu n'ahandi ubwo ni green tea. Urumva ko ibyo bintu ntabwo ari alcohol. N'uyu mwanya ushobora kuba wicaye uri muyinywa wumva ikiganiro. Ariko mu Rwanda basigaye bavuga bati energy nako energy mugani wabo bati ipimye 2. Ntabwo babikweretse. Nababwiye blague kandi uyu munsi irihira ba relevant mu Rwanda. Blague y'abanyekongo kubera ibyo bintu bya article 15 aho abapolisi bazaga abagendarme aho bitwaga abakadera ba service za sécurité bazaga kureba mu rugo bakavuga bati reka turebe okay ibintu byose isuku imeze neza. Niho bacungaga n'ibintu by'isuku bati yasa ibyo bitaga ni barasanisema isuku imeze neza, ibintu byose imeze neza, abana bajya ku ishuri, ibintu ngo noneho akagenda akareba akavuga ati se iriya hene ndayitwara gute. None umupolisi akayitegereza yabonye ibintu byose ari check nta kintu na kimwe ashobora kurega uwo muntu. Bakavuga ati iyi hene nihebe batu gatoya bati ndayitwara. Ikosa ryari uko ihene ihebeba ngo uyu mbuzi tu akisema tu na beba. Nibyo bisigaye mu Rwanda ngo upimye 2 bagatwara abashoferi bakajya kuberekana kandi bataberetse koko ko bapimye naho 2. Ibyo rero nibyo byabaye kuri uwo muntu witwa Safari. Kuri ikibazo ariko tabitaraza kutubwira nawe wagikurikiranye uko abyumva. Ibi rero ni bigaragaza ubukene kandi buzakomeza. Ku kibazo cyangwa inurebe Ashire twabiganiriyeho nawe araza kutubwira ibitekerezo bye mbere. Ariko yuko tujya muri ibyo byose hari indi blague nabonye, ntabwo ari ukunenga Perezida Samia Suluhu Hassan wa Tanzania, ariko ni ibintu nabonye ndavuga ntiyaba ari umugabo wabikoze biba bifite ubu ngubu isi iba yahiye, abantu baba bavuga ibintu byinshi cyane. Ubwo yari yakiriye abakinnyi umupira nayo ni nka blague yindi ariko ni realite. Avuga ko akora commentaire ku bakobwa bavuga kuri equipe y'abakobwa y'umupira w'amaguru muri Tanzania. Avuga ko nta bahungu bashobora gukunda abantu bari flat chest, ngo mbese igituza kitegutse, tuza gisigirije. Avuga ko abo bakobwa bafite risk yo kuzabura abagabo bakina iyo mipira. Avuga ko batari attractive, ko bashobora kuzahura n'ikibazo cyo kubona abagabo kubera abakina umupira w'amaguru. Ako nagaciyemo ni commentaire za Perezida Samia Suluhu Hassan yakoze. Naramwiyumviye, ntabwo namubwiye, ntabwo ari ibintu by'impuha gusa, nuko ibi bya comments nk'izi ngizi uri umugabo ubikoze byaba ubu ngubu internet iba yamaze gushya. Ubwo ni gusa ikintu kigaragaza impamvu nabivugaga nuko mu isi yashize twari tuvuga yuko isi irimo igenda ihinduka, ubutinganyi n'ibindi. Hari ibintu bimwe mu bindi bihugu bifatwa nkaho ari ibintu bisanzwe, ariko nk'ubu nko ku bakobwa nk'abandi bantu bavugaga bati abakobwa bashobora gukora imirimo imwe n'iy'abahungu, bashobora gutwara amakamyo, bashobora kugira uburenganzira bungana. Perezida wa Tanzania yavuze ati imipira w'amaguru ku bakobwa ntabwo ubundi byagombye kuba ari ikintu cyiza, kuko bituma bagaragara nk'abantu badafite amabere, ahubwo bakaba ngo bari flat chest mu magambo nk'uko babivuze, kubera ko
ngo iyo myitozo bakora, ndetse akavuga ko abafite abagabo ni amahirwe ariko batabafite ubu bishobora kuzabazanira ingorane. N'ibyo rero iyo ntabwo ni inkuru, ni blague, niba ari blague simbizi, gusa nuko byantangaje kubona umudamu akora commentaire nyizo ku badamu, ariko ubu nta nubwo binavugwa nk'uko ntabwo cyakora media zo hanze zabihaye agaciro cyangwa se zabihaye umwanya munini. Ndagira ngo dufate umwanya kumva karimbo gatoya ka Radio Iteme, tubifite gatoya niturangiza duhite tugaruka ku nkuru ya Joe Habineza mu kanya gatoya. shaka Radio Iteme, mwumve Radio Iteme, ni radio yacu, ni radio yanyu. Radio Iteme, ihuriro ryacu abaharanira ibyiza by'abanyarwanda. Cherchez la Radio Iteme, écoutez la Radio Iteme. C'est notre radio, c'est votre radio. La Radio Iteme, c'est le centre, la source, le moteur, la solution de tout ce qui veut le bien-être des Rwandais. Bakunzi Radio Iteme, ndongera mbisegure ko twagize akabazo, ndabizeza ko akabazo ubwo bakomeje kugenda kagaruka tuzagashakira umuti urambye. Nizere ko ariko ubu mu nyumva ikiganiro cyacu rero tukaba dushobora kugikomeza. Turashimira Jean Paul mu kiganiro gihe ni iki, nkuko namaze kubabwira, ndizera ko abo twari kumwe tutari banze gusubira inyuma, ku bandi yenda byinshi muzabisubiramo kuri YouTube, ariko ndagira ngo dukomereze aho twari tugeze. Aho nangiye kubabwira ko ngira ngo tuvuge tuganire ku kibazo cyangwa se nako mbabwire ibyo twamenye ku rupfu rwa Joe Habineza. Joe Habineza kuko nanatangiye mbibabwira, akaba ari yari inshuti y'urubyiruko cyane, akundwa n'abantu benshi, byagiye binagaragara ku rupfu nako nyuma y'urupfu rwe kuri za Twitter, social media, ibyo bagiye bamuvugaho biragaragaza ko yakunzwe na benshi. Ndagira ngo munyihangane gato, abantu bambwira ko audio zacu zitameze neza, ariko ndizera ko zikemutse, muze kutubwira cyangwa se kwandikira mumenyeshe nanjye ubwanjye niba noneho ikibazo cyakemutse. Navugaga ku kibazo cya Joe Habineza. Joe Habineza wapfuye ejo bundi, akaza gupfa mu buryo butunguranye, akabikwa na leta y'u Rwanda ndetse n'abavandimwe be. Hari byinshi twaje kumenya, ndetse bimwe bitari ibanga mwari musanzwe muzi, ariko mutari muzi, natwe tutari tuzi ko bishobora kumuhitana. Bimwe muri ibyo ni uko yabaye minisitiri, nyuma bakaza kumugambanira bamuteze inkumi, hanyuma bakamutegeka gusaba imbabazi, baramwimiriya. Kagame cyakora kubera ko ibyo ari izo nzira bashaka kugira ngo abantu babe bayimiriye, nyuma bazajye bakora bigengesera igihe cyose bamuramya. Ibyo icyo yashakaga, intambwe ya mbere yaramaze kwigeraho, ariko ibyo ntibyatumye amutera icyizere. Nk'uko mubizi, ntabwo ibyo ngibyo ubwabyo si ukuvuga ngo yenda yari kureka kuba minisitiri. Bavuga bati yagaragaje imyitwarire idahwanye n'iy'umuntu uri mu kazi uhembwa n'imisoro ya leta, ariko yongeye kumugirira icyizere. Ubwo nyuma yaho ku gatebe yabanje kumwicaza, mushyira ku gatebe, akavaho ajya
muri Nigeria kuba ambasaderi, aho yabanje gukorera kompanyi ya Heineken mbere, noneho yimukirayo ari ambasada, aza kongera kugaruka bwa kabiri nyuma y'imyaka 4 ndibaza, bamugira ministre. kandi nyuma yaho ariko yaje gushaka gukora business nka muri Radiant, iyo bavuga ko ari ya Rugenera Mariko, nabwo leta y'u Rwanda, amakuru ragiteme ifite adashidikanywaho nuko leta y'u Rwanda yamwirukanishije, yasabye yuko atakora muri Radiant, muri iyo kompanyi ya assurance, aho yari yiboneye akazi keza, barahamwirukanisha. Ntabwo byagarukiye aho ngaho gusa, nyuma yakomeje umwana nyine w'u Rwanda, umwana w'umusope, aragerageza arishakishiriza. mu minsi yashize yakoraga ibintu bya kompanyi, yari yatangije ibintu bya spaghetti, yitangirije ibintu byo gukora spaghetti mu Rwanda, irabimwambura ubu iyo kompanyi nayo nta yari agifite. hari manungu niko nyinshi zari zihari, cyane cyane ko bari bamaze kumubuza ibwami no ka rubanda, bamujujubya hirya no hino. nyuma yaho nibwo mwabonye ko yari yakoze iminsi mikuru yo kwishimira imyaka 30 amaze ashatse. benshi baravuga bati aho ngaho niwe bamuhereye akantu, ariko si uko bamubuze. nyuma yaho rero bamwohereza muri Kenya, aho bagiraga ngo bamurangirize. murabizi ko muri Kenya basigaye baharangiriza abantu benshi cyane, aho bashaka guhitana benshi niyo basigaye babohereza. nabonye New Times yanditse ivuga ngo icyari kitumye bamwohereza ngo yagiye muri Kenya ngo kugira ngo gucekinga kuri families and friends. ibyo ni ibinyoma, ntabwo bigeze banavuga ko yari agiye kwivuza. kandi muzi ko amakuru ya mbere yaje avuga ngo yari yagiye ngo Nigeria kwivuza, ngo avuyeyo ngo ahitira ngo muri Kenya, ngo ageze muri Kenya ngo biranga. no, New Times, ikinyamakuru cya leta, ikinyamakuru gitangwa aho amafaranga na serivisi za renseignement za NISS ya General Nzabamwita Joseph, cyanditse kivuga ko yagiye gucekinga ku ba friends and families cyangwa abantu b'inshuti ze ngo muri Kenya, noneho ageraho ajyanwa mu bitaro, ngo ariko ngo agiye gusezererwa ngo igisukari kirazamuka. inkuru y'igisukari ntabwo ari nshyashya, nta nubwo ari bamwe bayivuga, yewe n'imiryango ye, bamwe mu inshuti ze n'imiryango barimo barayivuga. ni uburenganzira bwacyo, ndetse ni na kimwe mu bintu dushobora ni kimwe mu bintu dushobora kuvuga ko yenda bavuga ko ari imwe mu mpamvu zaba zaramwishe, kimwe na wa muntu wavugaga ati atese mwebwe Jean Paul, mwebwe ari ubwo mwemera ko mu Rwanda haba izindi ndwara zitari Kagame, cyane turazemera, ndetse uzabirebe hari abantu benshi twifuriza iruhuka mu mahoro, ntitwirirwe tujya muri byinshi, kubera yuko abo tuba twamaze kudetermina ko koko bapfuye urupfu rw'ikirago. ariko ntuzambwira ngo umuntu yagiye ngo bamusanze ari mu mufuka areremba muri Rweru, mbwire ngo tuzavuge ko urwo rupfu rw'ikirago. tuvuge urupfu rw'abantu bamanitswe muri gereza, barashwe bari ku mapingu, uvuye ngo tuvuge urupfu rw'ikirago. twumva umuntu nka Joe Habineza bavuga ko yari arwaye diabetes, ngo yavunitse imvune imutuma bamujyana nako ngo ajya gucibwa amaguru ngo kubera diabetes. birashoboka ariko niyo mpamvu natwe twashatse kubaha aya makuru yandi, noneho izo circumstances zose muzihuze, murebe koko niba Joe Habineza yaba yarishwe n'izo mvune, cyangwa se niba yarishwe n'ibyo FPR yari imufiteho cyangwa yashakaga kugira ngo atazavuga cyangwa se atazakomeza kunungunika. kuko benshi, kandi twaze tubivuga, nahoze mbivuga kare, ni uko bizajya biza buhoro buhoro. manungunika izagaragara mu bantu batangiye kujya babica umwe, cyane cyane iyo bafite ngo hari ibyo mushobora kuba muziho. bamwe mu batwandikiye baravuze bati mwibuke ko muri 2013 ubwo bicaga Colonel Karegeya, bavugaga ko bamwe mu bicanyi baho bafashijwe na ambasade yo mu Nigeria. icyo gihe ambasaderi yari Joe Habineza, gushaka amapasiporo y'ibicupuri cyangwa se ya fake, kugira ngo bifasilite abo bantu gusohoka, niba binjiye ari abarundi, niba binjiye ari abatanzania, ariko nibasohoke mu bundi buryo, mbese bidatuma bashobora kubafata.
ayo makuru mwarayumvise ndumva narayavuze ngikora ku raditabuka ariko ni amakuru twebwe n'uyu munsi tuzi ko byabaye. Abo bicanyi bakoresha amapasiporo y'ubwoko bwose, bavuga ko harimo abatanzania, Burundi ndetse n'amapasiporo ya Nigeria. Ibyo rero benshi bakavuga ko mu batwandikiye bari imbere mu gihugu bakavuga ko ni kimwe mu mabanga amwe batari gutuma ko Joe Habineza yazagira ubwo ajya gusubira hanze, cyane cyane ko bari bamaze kumenya ko nyuma yo kumwambura spaghettize, nyuma yaho bamaze kumwirukanisha muri Radiant, yari yongeye kubona akazi. Baragiye kongera kubona akazi ko ari umuntu wabanje gukora kompanyi ya Heineken kuva mbere. Ubwo rero yari muri procedure zo kugira ngo atangire asaba uruhushya Kagame, kuko ngo ntabwo yashobora kugenda adasabye uruhushya Kagame no gusohoka mu gihugu. Bavuga bati uyu nguyu agiye kuducika. Ayo ni amakuru turimo nako tuvuga, twaboneye ibimenyetso. Abantu batwandikira batubwiye yuko batashidikanya ko icyo ari cyo kintu yaba yarazi. Joe Habineza akundwaga na bose, mwavuga muti ese yari intungane? Oya, nta muntu w'intungane ubaho. Yaba yaribeshye se agakorera Satani? Yes cyane, inshuro nyinshi cyane. Yaba se nawe yaragezaho akafitinga in mu gukorera Satani kimwe n'abandi? Yewe ndeka mbibutse ko kera igihe Dorosera mugore wera wari ministre niba yo w'amashyamba cyangwa ibiki sinibuka neza, ariko ubwo bari bagize ikibazo Kagame tuka kwa kundi yimiriye abaministre mu nama, nyuma yaho amakuru yaje kuba ko bageza hagati y'abaministre bakagenda bandikirana, aho Madame Dorosera mugore we nawe yandikiye Joe Habineza amubwira ati nawe rwose we kujya ukabya urahamiriza ugakabya, uzajye rimwe na rimwe nk'ahantu hariya mu nama ujye ufatanya n'abandi ntube lashe. Ibyo bintu rero Joe akaba byereka Kagame kuri text, amwereka text mugore we yamweretse, ndetse bikaba byaraviriyemo Madame Dorosera mugore wera kuwirukanwa ku kazi, kubura akazi no kuba yimiriye imbere y'abandi ba ministre kwa Kagame. Ibyo rero ni umuntu abantu bakora Kagame bose barabigira, kuregana kugira ngo bazamuke, kuregana kugira ngo bo bagaragare neza cyangwa se babe immune, ariko ingaruka zabyo zose nizi. Ku kibazo ndagira ngo clarify ikibazo cy'amapasiporo y'abantu bagiye kwica Karegeya, ntabwo shinja Joe Habineza ko yarabizi, yarazi ibyo arimo gukora, cyangwa se ko yarazi yuko abo bantu icyo bashakira amapasiporo ari ibi. Ariko ukorana ni ziriya inkotanyi ukavuga uti barambwiye nshaka amapasiporo y'ibicupuri y'ibinyoma, ibyo bagiye gukora ubizi nawe uzi ko ari ukugira ngo bahishe trace, batamenye, badasiga inzira zaho banyuze. Ubundi ku bandi bantu babamane ku bandi bagira andi mazina ku mapasiporo ariko y'igihugu baba mukeretse ubonye umuntu ufite ubundi bwene gihugu akaba ari gukoresha. Ariko leta y'u Rwanda yo suko inyura mu nzira z'amagendu, ni nazo yanyuzemo muri izo nzira. Simushinja rero ko yari abizi ibyo arimo gukora, ibyo yafasilitaga, ariko yari afite kameme ibimenyetso ko ibyo bintu bishobora kuba bifite ibintu bagiye kubikoresha kandi bidashaka kugaragara, kutasiga ibirenge mu ntabire. Ibyo ni ibyo navuga ko nawe nta nubwo ari n'icyo gusa kuba warakoreye iriya leta FPR ukemera rwose ukava muri Heineken, yenda icyo gihe yaraje kubaka igihugu, akava muri yarangiza nyuma akavayo akamugira ministre, ava ministre akabungira bakamugira ambassadeur, kandi bamushyize ku gatebe. Bagomba kumenya ko kiriya gihe bari bashaka kugira ngo bakwegeze hafi kandi bakurangize nk'uko babikoze. Nyuma yaho rero bamaze kumwirukana inshuro ebyiri, yabaye naifu ukuntu yibaza aho ariko we bishobora kuzaguma yenda yitonda, akora yenda igihugu, akorera igihugu mu bundi buryo aho azaba ari, ariko ntabwo ariko Kigali ikora, ntabwo ariko FPR ikora. None bagiye banyoye amaraso ye. Navuze ko ntari buze gushimangira ko bamwishe, ariko kuko mbyizera ko bamwishe, ubwo yenda ibyo sinabisabira imbabazi, nuko gusa ndi convince ko aribo bamugiriye nabi. Banyarwandakazi bakunzi ba Radio Iteme, nk'uko mubizi izi nkuru nyizi ngizi
ni iz'abantu baba baraduhamagaye bari i Kigali mu Rwanda baduhaye kandi tudafite impamvu yo kuzishidikanya akaba ari niyo mpamvu tuzibaha uko twazibonye. Ariko nkanjye Jean Paul ndabyizera yuko Joe Habineza bamuhitanye, ntabwo nizera ko yapfuye urw'ikirago nk'uko bashaka kubitugurisha, kandi ibimenyetso byose nibyo. Niba umuntu w'imyaka 56 wagaragaraga nk'umusore udafite indwara, iyo diyabete bavuga ikaba ari witoranyije muri iki gihe ikamuhitana, mu gihe bari bamaze iminsi bamugendaho muri ubwo buryo, ibyo ntabwo ari ibintu wahita umubwira ngo noneho nanjye mvuge ngo nibyo, ngo bene wabo bavuze ko yararwaye. None se bene wabo murashaka ko bavuga iki? Bo barashaka kugira ngo bagire n'amahirwe yo gushyingura, baze kuvuga ibindi. No gushyingura hariya ntabwo ari ikintu wavuga ngo bazakiguha gusa, nubwo tuzi ko ahandi nta n'umuntu wagombye no kubanza kwibaza ese tuzanashyingura, ese bazatwemerera, ese amakamera azaba ahari ntibazaba baje kutuneka, ibintu nk'ibyo. Ibyo rero mu Rwanda benshi barabyibaza, ni nayo mpamvu bivuzwe n'umuryango we muri iki gihe ntabwo ushaka kubyumva cyangwa ubyemere, cyane cyane ko ubuzi ko ingaruka zabyo utazi aho zishobora kugarukira. Tuzakomeza kubakora iperereza kuri iki kintu, ariko nitumara kubabonera amakuru yandi atandukanye yenda n'aya ngaya, ubwo tuzababwira niba ari icyo duhindura kuri iyi nkuru. Ariko kugeza uyu munsi Radio Iteme mbihagazeho yuko amakuru dufite avuye i Kigali atari gushidikanywaho. Kubwo rero tukaba twemeza ko byanze bikunze, ntaba nemeza ko Joe Habineza bamwishe kubera impamvu za politike, kubera impamvu z'uko bavugaga bati uyu ntitwamureka agenda, yarabishatse kuva kera ariko ntawamenya atazaba aduyi, kandi yari populaire mu bajene, mu banyarwanda benshi barabamuzi, yari umuntu bitaga ko ari cool. Nguwo rero urwo rupfu rwa Habineza, icyo twabwira abanyarwanda nuko gukorera satani niko bigenda. Abo bitwa ko ari abaminisitiri bose, abitwa ko ari abakuru b'ingabo bose, nibahere ku ba mbere, muhere kuri chef d'état major wa mbere w'ingabo Samuel Kanyemera Kaka, ari he habayeho ate? Ufata uwa kabiri Kayumba Nyamwasa, ari hehe abaye hate? Ufate uwamukurikiye, ariko reka munihorere uwamukurikiye, nkuri muvuga uwamukurikiye, uwamukurikiye ni Kabarebe, ariko umuziko we yaravuze ati mujye munkubita kiboko, ukubita ibumoso mbaze nti mpindukire mukubite n'ahandi, uwo ntabwo ndi bumutindeho. Yakurikiwe na Kayonga, byagenze bite? Yakurikiwe na Nyamvumba, byagenze bite? S'il vous plaît. Noneho mujye muri ba chef d'état major b'ingabo zirwanira ku butaka baranavugaga ba chef d'état major general. Mufate uwitwa Musemakweli, yaragiye. Mufate Cesar Kayizari, reka ibi bintu na Kayonga ariko namuvuze, nta gushidikanya ko ibi bintu byose byagombye kubaha sinye. Ntabwo ushaka kunezeza satani. Ufate ba minisitiri, ababaye ba minisitiri b'ingabo barimo General Habyarimana bagatsinze, umubwira uti Murasira wari safe, keretse ntashobora gukora nka Kabarebe azaba safe, bagirirwa bahamiriza basimbuka nka za kadahumeka. Ufate abandi ba minisitiri bose muzi, abari muri gereza, ufate ba Pasiteri Bizimungu, Bakanyarengwe n'abandi. Ntibishoboka. Iyo niyo mikorere ya daimoni iri muri FPR, ntabwo izanahinduka. N'ubwenge ni mwege mushobora kumenya uko mwitwara, mukamenya ko mutazigera munezeza satani na rimwe. Turabivuga buri munsi, ibi byose biberaho kugira ngo tubagire inama, ariko mukavuga mutizera ni propaganda. Ntabwo ari propaganda. Reka noneho nk'uko nababwiye tujye muri transition, muri ngwino urebe amaraso, muri ngwino urebe kubura ubumuntu, muri ngwino kubura agateshwa agaciro, muri ngwino urebe. Reka nongere mbibutse ibya Amuhire Louis Antoine mu mushyikirano.
je m'appelle Muhire Louis Antoine nari mbaze muri Canada. Ni connection kuko ngiye ndi businessman hari projet nazanye deja kandi nshaka kugira ngo expanding muri region, so ni connection with other abandi bajene no guconnecta n'abandi bayobozi bashobora kumfasha wenda ukumva ukuntu bimeze ko ngiye nari maze imyaka 20 ntaza mu Rwanda, so yeah. Abantu turi hanze ntabwo tuba dufite amakuru ahagije ko igihugu kirihuta cyane. Ayo makuru ntabwo atugeraho rero on the same speed ku buryo hari igihe tuba dufite ama information atariyo, so ngiye nifuza ko nka RBA Rwanda Broadcast Agency ya create like international branch ariko vraiment focus on diaspora ikatubwira aho ibintu bigeze, kuko otherwise kumva ibintu by'ibinyoma hirya na hariya bigafata umuntu w'umugabo cyangwa se w'umukamikaze kugira ngo uze mu Rwanda kuko utazi or wahagira ugasanga ibintu byiza birafunctiona. Expectation nangize zari nto cyane ariko mpageze nsanga ni vraiment beyond, so bituma gusubirayo ukwezi kwakurikira nahise ngaruka, ariko mbona ati mu cyumweru gikurikiraho na kugaruka kugira ngo project yanjye itangire. Yewe umubyeyi wanjye afite case muri Gacaca, so you understand ko afite na manda international kuri we ya Interpol. Kuza ahangaha njye no kunkunda u Rwanda cyane pe kandi nabo tuzi ko barukunda. Kuza ahangaha urumva ko kuri njyewe no kuri famille yanjye byari ikintu gikomeye urumva, ariko nagize imana ababyeyi banyambwa toke ngaho genda utureberewe ukuntu bimeze. N'abandi ndababwira ati niba njyewe ufite umubyeyi ufite manda imuriho ku mutwe ya Gacaca na Interpol, nkaza ahangaha nkatangira business yanjye ikagenda nkahumeka nanabyibushye, none se kuki bo bataza koko? Igihugu ni cyabo, igihugu ni cyarenze ibintu by'ubwoko, igihugu ni focus kuri development, ni focus ku bintu bya ku munyarwanda nkuko abanyamerika bavuga ati American, ushaka kuba mu Black American, Latin American, whatever you want, ariko ya proud to be American. So nanjye nicyo nahasanze rero ati muze murebe ku munyarwanda ubu ngubu nta you have to live that. So nibaze nta muntu bakurikira ngo bari kubaneka, nta muntu bumviriza, amazi ashyushye arahari turakaraba nitera, donc nibaze barebe kandi bagikibatinya. Niba njye nashoboye kuza nta muntu wampoye ibya data, ndakora business nta muntu mpunga, aro nabo ndabwira ati rwose nibaze barebe, niba dabikunda rega ikibuga cy'indege kirahari, hari indege nyinshi cyane bazasubira, ariko I'm telling they are missing something, they have to come and see. It's very important. Makoze cyane ni kwa kabiri makuru ijambo nko nababwiye nari maze imyaka 17 na Taiwacu mu gihugu cyanjye kandi nacyo yikeka ariko bitewe n'impamvu nyinshi umuntu aba araciyemo cyangwa n'ibyo umuntu yumvaga atigeze yibonera cyangwa se ngo ahinyuze. Ni cyane bitewe n'uko abantu benshi tubana mu Burayi ubona tubaho kubera ko turi ingwate z'abandi. Ibyo bintu rero ugasanga igihe kimwe na kimwe anagutera ubwoba kuza mu gihugu cyakubyaye kandi nta kintu ku giti cyawe wumva wishisha. Hanyuma ngenda rezima gatoya n'aho mu Rwanda na impression yagiye mbona mu gace k'umurongo izuba riva cyangwa se igihe mu gicucu uri imbere yawe wamuri ugasanga yambaye ipeti, inyuma wamuri ugasanga yambaye ipeti rikomeye. Kirana mu by'abagabo kira bajya kazi bukuru muri leta umuntu hogaye akaba ikibona mbere yawe ikintu cy'umuvundo cyavuyo ikintu kama for impression. Iki kintu nabonye cyo kubana na kwa mugenzi we ibyo gukangaza bisane byavuyo yiko na yiko kera bajya n'ahantu rwose afishaka ibyo uranze ibyo cyo nicyo ibyo byose byababa ari bagaririmo hano bafungwa babizize bazira ubusa. Ariko ubu ngubu urebye neza usanga ariko kubana gahari bugura kuba umugenzi we ugasanga ikintu cyo kwesha agaciro cyane cyane mu Rwanda.
iki kintu nabonye c'est la volonté. reka tugarukira ahangaha kuko mwabyumvise ariko kuri aya magambo asorejeho uyu muntu Hagenimana Alphonse Marie ni umuntu watashye mu Rwanda avuga ko mu Rwanda hari ikintu cyo kwihera agaciro, hari bimwe ibintu byo kudahutaza abantu. Banyarwandakazi bakunze ibiganiro byacu, ndababwira ngo aba bantu ibyo bavuga ari uriya bavuga ko yakurikiye Nutera mu Rwanda, ari uyu nguyu uvuga ko mu Rwanda badahutaza abantu. Ntabwo ari uko badasoma, ntabwo ari uko batumva bapfiriye muri gereza, si uko batumva abantu bicirwa cyangwa se bajugunywa mu mazi muri za rwego, ntabwo ari uko batumva abantu bahunze bagahunga bakiza amagara yabo, kandi batari abantu b'abaturage bahingaga yenda bakavuga bati batwambuye imirima yacu turahunze. Ni abantu bavuye muri FPR bakubwira bati hariya ifuni iravuza ubuhuha, hariya isasu riravuza ubuhuha, hariya upfa nk'ikimonyo uzira ubusa, nta butabera buhari. Ibyo byose baba barabyumvise. Amaraso amatwi ngo ari mu Kongo, amatwi ari mu rupfu ntiyumva. Yes, ukavuga uti Kagame azanshaka, ngiye gushaka amazu yanjye se, ngiye kugira gute, ariko ingaruka zabyo ni izi. Kuri iyi nkuru naganira na Shire nawe agira icyo abivugaho. Urakoze. Mbere yuko ariko Bashire umbabarire, mbere yuko ngarukaho, ntabwo wambwira ngo aya magambo avuzwe umuntu avuga ngo ntabwo abantu bahutazwa, ntawuza ngo guhagarara imbere avuga ngo ariko shanguza icyo ndicyo, wowe none akaguhagararaho n'imbugita n'inkota agahita guca ijosi nk'uko twabonye uyu muntu bamwishe Hagenimana. Reka twumve Bashire. Urakoze Jean Paul kumpa ijambo, ariko mbere yuko ngira icyo mvuga kuri iyi ngingo reka maze nsuze abakunzi ba Radio Iteme, abakurikiye ikiganiro ndetse n'abazagikurikira, ariko nsuhuze na bagenzi bacu bo mu runana Nyarwanda ruharanira impinduka, bose ndabatashya. Kuri iyi ngingo rero icyo nabanza kuvuga nuko burya tugomba kwibutsa abanyarwanda cyangwa se abakunda kudukurikira, tugomba kwibutsa imiterere y'iyi leta iyobowe n'ishyaka FPR rya Paul Kagame. Tugomba kwibutsa imiterere y'iyi leta kubera ko niyo tunenga, niyo turwanya, kuko nayo iba yarahagurukiye kutuvutsa ubuzima, kutwima uburenganzira bwacu tuvukana duhabwa n'amategeko mpuzamahanga ndetse n'amategeko ari mu itegeko nshinga. Tukarwanya iyi leta kubera uburyo yimitse ikinyoma, igakoresha ubwicanyi, iterabwoba n'ibindi byinshi dukunze kuvuga kugira ngo ikomeze ihohotera abaturage, byose mu by'ukuri igamije kwikubira ubukungu ndetse no gukoresha abanyarwanda nk'uburyo bwo kugera ku nyungu bwite zabo. Ikimenyimenyi ni uko nk'abantu bayinenga usanga iyo batabahize cyangwa se ngo babice cyangwa se ngo babafunge cyangwa se ngo baburirwe irengero, usanga bakunze gukoresha ikintu bise ngo come and see, ngo ngwino urebe. Iki kintu cya ngwino urebe abantu benshi wenda bigiza nkana cyangwa se n'abadasobanukiwe hari igihe babifata nk'aho ari ubushake bwiza bwa leta ya FPR bwo gutumira abanyarwanda ngo batavuga rumwe nayo ngo kugira ngo babone aho u Rwanda rugeze rutera imbere, nk'aho ibyo abantu banenga ari iterambere naryo rikeya rihari, kuko ibyinshi riri ku mbuga nkoranyambaga nta nubwo ari iterambere rigera ku baturage, ariko babifata nk'aho umuntu ageze hariya akabona imihanda ikubuye n'amagorofa 3-4 yazamutse ahita avuga ati iterambere ryaraje, uburenganzira bw'ikiremwamuntu reka tubwibagirwe, hanyuma dushimire cyangwa se ducinye inkoro cyangwa se dukoma amashyi dutangire tuvugire iyi leta. Iyi gahunda ya Kamensi barimo mu by'ukuri ni gahunda yerekana yuko badafite gahunda n'imwe yo kwicarana n'abo batavuga rumwe cyangwa se n'abanyarwanda bafite ibibazo mu by'ukuri kandi biterwa n'ubutegetsi bubi,
bigaragara ko iyi gahunda yo kwicarana nabo idahari, ahubwo kamensi ni ikimenyetso nk'icyo wavuga uti urimo kunenga, ngwino nkwereke ibyanjye ubundi uceceke, nushaka ndaguha amafaranga cyangwa se n'izindi nyungu bwite abantu bagenda bakurikira. Ariko tubyibutse ko mu bibazo byinshi dufite ndetse twanatewe n'ubutegetsi bwo mu Rwanda kuva kera, ni ikibazo cyo gusaranganya ubukungu, aho usanga hari ubusumbane, noneho mu gusobanura ubwo busumbane ugasanga za leta uko zagiye zisimburana zitwaza ibintu bibaho n'ibitabaho kugira ngo zereke igice kimwe cy'abaturage ko ibibazo byabo biterwa n'abandi baturage. Niho haza ibintu by'amoko, by'uturere ndetse n'ibindi byadutse vuba ngaha. Ibi rero bya kamensi hari abantu babihagurukiramo bakabishyuhira, bakamanuka bakagenda kuri izo nyungu zabo bwite, ndetse wenda bamwe bagatunganirwa, nubwo tuzi ko gutunganirwa ku ngoma y'igitugu ni ibintu bitaramba, ntabwo twatinya kubivuga, ariko hari n'abandi bagenda noneho hejuru yo kujya muri iyo kamensi bakagera cyo bakajya ku mateleviziyo cyangwa ku maradiyo cyangwa ku mbuga izo zose bagatangira bakishongora. Amazina turayafite menshi cyane. Bakishongora bati igihugu cyateye imbere, abantu muri hanze ntimusobanukiwe, muzaze murebe, bagatangira bakishongora mu buryo burengeje ukwemera, ku buryo usanga bwo ari no kugambanira bagenzi babo b'Abanyarwanda. Ibi kandi kubivuga ntabwo tubivuga kugira ngo ducyurire abantu cyangwa se ngo twishime ku byago abantu baba bahuye nabyo, turabivuga ari nko gukebura abantu, ariko ari no kubibutsa ko ibi byose babijyamo twababwiye. Iyi leta ni leta mpotozi. Ibi ngibi turi mu kuvugana ibyo byabaye kuri uyu mugabo, niba nibuka neza izina rye ndumva ari Alphonse, twagiye tubona yabuze ubuzima, kandi ubona ko yabuze ubuzima hakoreshejwe intwaro, nubwo atari imbunda, ariko ubona ko yegiriwe nabi. Ntabwo twabyishimira, turamwifuriza uruhuko rudashira, n'umuryango we turawihanganisha. Ariko mu byago cyane cyane birebana n'imiyoborere mibi, birebana n'ubutegetsi bubi, tuba tugomba gukuramo amasomo, tuba tugomba no kubwizanya ukuri kugira ngo ejo bundi hatazagira undi muntu uvuga ngo agiye muri kamensi ngo aragiye ngo u Rwanda ni amahoro, ngo ibintu biratekanye, akajya nawe akabura ubuzima. Impamvu turi muri uru rugamba n'impamvu dukunze gusobanura yuko icyo duhanira cya mbere ari uko habaho ubutegetsi bwubaha amategeko, ni ukuvuga ngo muri make ubutegetsi bwubahiriza uburenganzira bwa kiremwamuntu. Uyu nguyu nyakwigendera uburenganzira bwe ntabwo bwubashywe, ariko ndanibwira yuko tutaba tubeshye tuvuze ko yagiye muri kiriya gihugu muri kamensi agiye azi ko uburenganzira bwe buzubahwa, ariko agasanga siko bimeze, ari nabwo nyine atakiriho. Ibi ngibi kubivuga nanone ni no kugira ngo twereke iyi leta n'abayivugira yuko ibyo tubanenga bikagera naho tubarwanya, kuko kunenga umuntu burya ibihugu birimo n'amahoro, opposition cyangwa se n'umuturage usanzwe mu nshingano ze afite uburenganzira n'ubwisanzure, cyangwa se afite uburenganzira bwo kunenga ibyo abona bitagenda neza cyangwa se bitamunogeye mu bwisanzure. Ubwisanzure ni inshingano za leta igomba guha abaturage. Ni ukuvuga ngo no kunenga ntabwo tubisabira uruhushya, biri mu nshingano zacu nk'abaturage kuko turi Abanyarwanda. Ariko noneho iyo tugeze tuvuga ngo turwanya leta, ni ukubera ko imyitwarire ya leta usanga ari imyitwarire mpotozi. None se wanenga umuntu ushaka kuguhotora gusa, cyangwa se wakwirwanaho ukamurwanya nawe, kuko ntabwo aba akurusha uburenganzira ku buzima bwawe, kandi nta nubwo ushobora kwicara ngo ube ntibindeba ku buzima bwawe bwite. Ikindi nshaka kuvuga kuri iyi ngingo ni uko iki gitugu dufite mu Rwanda ni igitugu usanga
gifite ukuntu cyakandamije abanyarwanda benshi kugira naho abantu batangira kukivugira no kugikomera amashyi kandi bazi ko ari igitugu. Ni ukuvuga ngo ubona abantu bavugiriye leta, ndavuga abiyise intore benshi bavugiriye leta, bati bimeze neza, ari nabo bategura izo nama z'amadiaspora, ari nabo bategura iyo mihuro yose bahuriramo, bagatumira abantu ati ngwino muri Kamensi, abantu nabo bagashyokерwa bakagenda. Ariko mu by'ukuri icyo nshaka kuvuga ni uko iyo ushyigikiye igitugu ku mpamvu izo arizo zose, icyo gitugu ntibitinda nawe kiraza kikakugeraho. Niyo mpamvu urugamba turimo mu nyungu rusange zacu twese abanyarwanda twagombye guhagurukira hamwe tukavuga duti dushobora guhangana mu bitekerezo, ariko umurongo ntarengwa ku bantu bitwa ko bayobora u Rwanda cyangwa se barutegeka, umurongo ntarengwa n'uwo kuvutsa umuntu ubuzima umuhora uko atekereza cyangwa uko yavutse cyangwa se ngo aho aturuka cyangwa se indi mpamvu iyo ari yo yose. Ibi ngibi umuntu wese utekereza, umuntu wese wubaha ubuzima yagombye kubiharanira, tutagiye no kureba ngo ishyaka arimo cyangwa se ubwoko bwe cyangwa se ngo ibitekerezo bye. Buri wese yagombye guharanira yuko ubuzima bw'umuntu bwubahwa, kuko iyo utangiye gushyigikira ko ubuzima bw'abandi butubahwa, ni ukuvuga ngo nawe ubwawe ubuzima bwawe ntabwo uba ushaka ko abandi bazabwubaha. Ni gute se wakwifuza ko ubuzima bwa bariya butubahwa ukiyubwira yuko wowe igihe cyose ubuzima bwawe buzubahwa ariko ubw'abandi butubashye? ubasumbye iki? Niyo masomo tugomba gukuramo, ni naryo somo rikomeye cyane. Abantu na n'ubu ngubu turabizi ko iyi leta ikora ibishoboka byose ikagenda yegera abantu, baba bari muri opposition, baba abayinenga, baba abayirwanya, baba n'abantu basanzwe. Tuzi uburyo bagenda bakora za campaign zo kwegera abantu bati muze muri Kamensi murebe u Rwanda ko rwateye imbere, murebe ibi n'ibi n'ibi. Uko babivuga kose, igihe cyose u Rwanda rutegekwa n'abantu batubaha uburenganzira bwa kiremwamuntu, abantu bafata abaturage nk'ibikoresho byo kubyaza umusaruro ku nyungu zabo bwite, icyo bavuga cyose kizaba ari ikinyoma. N'uwavuga ngo agiye muri Kamensi ngo reka njye kureba ngo wenda ngo nasanga bitameze nk'uko abantu babinenga, yaba yibeshya. Kandi muri uko kwibeshya ashobora kubakura ibyo bita ngo imbwa yiruka, niba ari nduvu uwo mugani ubaho ngo yahakuye imbwa yiruka. Ubwo rero ndangije, icyo navuga ni uko iyi gahunda ya Kamensi abantu ntibakomeze kuyibeshyaho. Ntabwo ari gahunda yo gushaka kwerekana ngo ibyiza bihari, ahubwo ni gahunda yo kuza bakagupfukirana bati dore uko bimeze kandi urongera kuvuga ni akazi kawe. Bamwe bakabaha amafaranga, abandi bakabashukisha ibintu, abandi bakabashukisha wenda abakobwa cyangwa abagore. Murabizi ko dukunze kuba ko iyi leta mu nkingi zayo ikoresha mu gukandamiza abaturage harimo gukoresha igitsina gore. Ubwo ibyo nabyo birakoreshwa. Ahangaha rero abantu bagomba gukanguka, ariko bakareka no kwibeshya. Umuntu akajya muri iyo Kamensi abizi ko ashobora kugenda ikintu icyo cyose kikamubaho, kubera ko dufite leta mpotozi itubaho ubuzima. Umuntu uwo ari we wese bashobora kumuvutsa ubuzima bwe, waba uje muri Kamensi, waba uri ministre, waba warigeze kuba umuntu ukomeye muri FPR, waba uri umusirikare, waba uri umupolisi. Ingero ni nyinshi cyane dushobora kugenderaho twerekana ko iyi leta ari leta mpotozi idatoranya na gatoya mu bo ivutsa ubuzima, mu bo ifunga, mu bo ituma bahunga igihugu, no mu baburirwa irengero, ndetse n'ubukene karande bukaba bumereye nabi abanyarwanda. Ubwo rero Jean Paul ntatinze, ndumva ari icyo ngicyo nagira ngo mvuge kuri iyo ngingo. Murakoze kandi ubwo naho butaha. Urakoze cyane. Ndagira ngo ntabwo ndi butinde, ndahita njya kuri iriya, ndagira ngo nze kuganira kuri ya nkuru yindi nababwiye ye mudaso n'umuturage. Nakoze introduction gatoya ngitangira mvuga ko mbibona mu buryo butandukanye. Mbibona mu buryo bwa inzara iri mu basirikare
basirikare iri mu bashinzwe umutekano banyerondo n'abandi aho batangiye kwishakamo ibisubizo bya bindi bajya bavuga ngo intore ntiganya ngo ishaka ibisubizo ubwo ni kuriya nyine ntabwo ziganya zikaba zikiroha mu baturage bigatangira kujya kubambura utwabo ariko yagiye uyu munsi yagize ibibazo ntabwo ariho honyine gusa nababwiye ibyabaye ku bashoferi bavuga ngo banyoye energy drink hamwe na TVR cyangwa ibyo bitaga ngo ni TVR nabo bakaza gufatwa na polisi kandi batabiretseho ko basanze babakekaho inzoga cyangwa izo mashini zabo zaberetse ngo ahubwo ngo zababwiye ngo dore ngo nako ngo ngupimye kabiri bagahita batwara ibyo nabivuze ngitangira nuko twagejeje kugira akabazo tekinike kuri iyi nkuru y'abaturage bakomeje kugerageza gushaka uko birwanaho kubera ko nta nzego za leta bizera nta butabera bizera nta guverinoma iyo ari yose bakwizera iz'umutekano ntibakizizera basigaye bifatiramo tabita wakurikiranye iyi nkuru wakurikiranye iby'uyu musore ndagira ngo nawe ubwire abakunzi b'ikiganiro gihe n'iki narabyiteme uko cyangwa se observation zawe tabita uranyumva tabita niba unyumva tabita uranyumva ntabwo wumvikana ubwo ndaza gutegereza uze kongera utumenyeshe ko wabonetse tabita ntabwo tukumva niba unyumva wowe muri studio ubwo turagutegereza wongere uboneke akaba ari nayo nkuru buze gusorezaho mu kanya nongere numve ko tabita naho ndumva muri studio nkumva nari sinzi ko ikibazo cyangwa se komantere zanjye zumvise ni wazumvise rero navugaga kuri buriya buryo muri rusange ndetse ntitaye kureba safari wenyine buriya buryo abaturage basigaye bashaka kwifatiramo mu nzego z'ubuyobozi ndetse n'inzego z'umutekano zo nabivuzeho icyo nkeka gishobora kuba gituma inzego z'umutekano zisigaye zijya gusoresha mu mirima aho abantu baragiye abashumba niba wanyumvise ijambo ni ryawe tabita murakoze Jean Paul nakumvaga nanjye nagerageje kuvuga sinzi uko byagenze ko mutanyumvise ariko ni byiza ko munyumva ubwo ndabashuhuje mwese ari wowe Ashire n'abakurikiye raditeme mu bihe bishize baherutse kwica umusore murabyibuka abaturage agahinda karabarenga baravuga bati aho bigeze natwe tuzafata imihoro uyu musore rero nawe Safari umudaso yagiye akubita ufite umwana w'umusore aramukubita undi muntu wari hafi aho aramubwira ati nyabuneka mureke ahubwo genda urebe ibya Safari hariya ubwo Dasha barirutse n'inkoni yari afite inkoni nk'uko bamenyereye dore ko bagenda bitwaje imihiri bagenda bakubita uwo bashatse aho bashatse ntabwo bareba aho bakubita haba mu cyico haba hehe abarirukansa afashe uwo Safari barafatanye ariko mu isogonda imwe Daso niwe wavuzaga induru aranyishe ndetse wumva n'ijwi ryaheze erega aba bantu basigaye ari ni babandi wa wundi yivugiye ati ni interahamwe z'ubundi bwoko dore ibi byose ni ingaruka z'ibikorwa bibi by'iriya leta ya FPR yabicanyi iriya leta ibintu ikorera abaturage ngizi ingaruka n'izi ngizi dukomeza kwamagana ibi bikorwa byabo bimeze nk'ibyabikuzimu umuntu aherutse kumbwira ati ariko jye ati njya numva mukunda kuvuga ngo iriya leta ngo ikora ibintu nk'iby'abadayimoni atumva ati reka mubwire ati
ati ntimuzongere kuvuga ngo ni iby'abadayimoni, ati ni kuzimu ntabwo bakora ibintu nka biriya, ati nabo byarabarenze, ati ese wari uzi n'ibindi, ati ahubwo ni kuzimu baza gufata amasomo muri iriya leta ya FPR impotozi, ati ko nabo ntabwo ibikorwa byabo by'ubugizi bwa nabi bigeze hariya, nabo baza gufata amasomo hariya. iyo bikurikiranye rero usanga koko birenze ibyari kuzimu, sinzi nuko twabyita. Ibintu bariya abantu bakorera abaturage ni ibintu umuntu atakibona uko yabivuga, ibintu byo guhohotera umudamu. Reka nkubwire Jean Paul, sinzi niba warabonye ibintu baherutse gukorera umudamu, niba ari umukobwa, niba ari umubyeyi simbizi, atwara igitsina gore. Baramufashe, baraterura umufuka w'ibirayi cyangwa w'ibishyimbo, baterera mu modoka abasore bagera nko kuri 5 cyangwa barenga, barimo za dasizo n'abandi bambaye ubururu, niba ari abirondo ntumbaze, dore ko ari benshi bibi biriya bintu byo kuvuga ngo hari abadaso, hari abapolisi, hari abanyerondo, biriya byose nibiba byerekana ibibazo igihugu gifite, ariko barangiza bati umutekano. Uwo mudamu baramuteruye bamukubita mu modoka, ariko bamunyukanyuka, bamufata, bamutsindagira, ariko uwo mubyeyi yagize atya, ntubaze ukuntu yabigenjeje, n'Imana yamufashije, arazamuka ahubuka mu modoka yikubita hasi, bigeza n'ubwo yambara ubusa, ikanzu cyangwa ijipo yari yambaye ivamo, yisigara aho ngaho arirukanka, asigarana akantu k'imbere, basa naho bagize isoni. Umwe muri abo bambaye ubururu, bari umunyerondo, arakamukurikiza, ubwo abaturage bahuruye induru zivuga. Ngibyo bya bikorwa by'ikuzimu, birenze n'ibya bikuzimu. Abantu, umugore udafite imbaraga ariko yunamweho n'abagabo barenga 5, bakubita nk'ukubita inzoka, uretse ko Imana yamufasha akabacika, ariko uriya bamukurikiye sesiri baramufata. Ariko barangiza bati umugore yahawe ijambo, umugore yarazamuwe, umugore n'ikimenyimenyi sinakubwira rwose, hejuru ya 60% ziri mu nteko ishinga amategeko, ngo bahagurutse se bavugire n'uwo mugore, ngo bahagurutse se barahagurutse bavugira n'umudamu idamange urimo wicirwa hariya muri prison. Hari ubwo mwari mwumva bahaguruka ngo bavugire abo babyeyi bari kwicwa, bari gukorerwa iyicarubozo, abakecuru batabaza, inzara iratwishe turapfuye, ariko bakaza barishongora, nimuze tujye kubaha urukingo rwa covid. Umukecuru atari ko muranjyana gufata urukingo naburaye, nimubanze mungaburi. Ariko mwari mwumva abo bagore, ngirwa abayobozi bahagurutse ngo bavugire abo bagore barimo bahohoterwa. Ibyo bikorwa by'ubugizi bwa nabi nibwo burimo butuma aba baturage bagiye guhaguruka birwaneho. Nibi ngibi kuko ibi bikorwa biri gukora. Hari n'ibindi rero bafite byo gushumura imbwa, bambabarire sintukanye. Hari ukuntu iyo tugiye kujya kwambuka ku mupaka, hari igihe iyo habaye umukwabo bashumura imbwa, kaza zigenda zirukanka zinjira mu modoka zireba imogi n'ibiki byose. Iriya leta rero nayo ifite imbwa ishumurira kuri za Twitter, bakagenda bakisararanga bagatukana abantu ngo naba ngo na ukuntu babita nyine babahimbira ibyaha, abandi bakabaharabika, abandi bakabita, mbese ni ibintu biteye ubwoba. Witwa Tom Ndahiro, witwa Blaise n'abandi nkabo
bakagenda hari umuntu ubu ugezweho barimo baharabika barimo bahindira ibyaha umuntu witwa Cyuma Hassan Dieudonné azira iki kubera ko akora akazi akexpoza amabi yabo aya mabi yose turi kuvuga. Cyuma Hassan asigaye ari mu banyamakuru bake cyane bari muri kiriya gihugu bagenda bagakora inkuru bakerekana agahinda akababaro abaturage barimo. Za mbwa rero za FPR baba motsi ba FPR biriya leta y'impotozi bakagenda bakajya hariya bakisararanga bagatangira bagahimba inkuru bagahinda ibyaha uriya n'ubundi ni interahamwe uriya n'ubundi ni ibi arapfobya jenoside ibiki n'iki. Nuko ibi rero icyo nashaka kuvuga Jean Paul cyangwa biri gutuma abanyarwanda bagahaguruka kandi bazabikora kandi birimo biraza bahaguruke bigobotore iyi leta ikomeza kubatoteza. Yewe rero nkaba mbahamagarira banyarwandakazi mukomeza kubona ibi bikorwa mukorerwa, dore muricwa murakubitwa, abantu bakuru barakubitwa babamarishije inkoni bakabajyana mu biro bya gitifu agakubitwa agapfa agahambwa, nanjye ngo agahambwa ntabuze aho bamushyira. Ibyo wowe wahoze uvuga uti umuntu akakwicira akakwima umurambo ukageza ubwo ujya kwinginga ugatinya no kuvuga icyamwishe kugira ngo n'uwo murambo batawukwima byibura ugira Imana ishyingure. Ariko ibi bintu birenze iby'ikuzimu koko. Rero ndabahamagarira ngo muhaguruke mwirwaneho, dore babamaze barabamanura hejuru y'imiturirwa yabo bakabakubita hasi ngo mwiyahuye. Nubwo yenda haba harimo n'ubiyahura ariko ashobora kuba ari 1%. Bangahe ku ijana se? Ariko ntabwo wambwira ngo abantu 5 mu cyumweru kimwe ngo bahanuwe hejuru hariya bikubise hasi kandi bapfuye. Hari uwo mperutse kubona bavuga ngo yavuye ngo kuri etaje ya mbere, wava kuri etaje ya mbere ugapfa kweli. Ariko baba bamaze kubica bakajya hariya bagahubura. Hari igikurikira se hari ubakurikira. Ibyo mvuga rero n'ibingibi nimuhaguruke mwirwaneho. Banyarwandakazi nimuhaguruke, duhora tubibahamagarira, turashimira abakomeza kwirwanaho. Namwe muravuga muti murabivuga ko muri hanze, ese mwebwe muri mu gihugu ko muracecetse bari kubica, muravuga barabica. Aho kugira ngo bakomeze babice mutanavuze, nimuhaguruke byibura banabica mwanavuze, mwerekana kagahinda kakababaro. Byibura ntabwo ntabapfira gushira, hari abazarokoka kubera ko wowe wahagurutse ukavuga. Ndabahamagarira guhaguruka ngo mwirwaneho. Ndongera kwibuka Karasira uri mu kababaro, barimo batoteza, barimo bakorera iyicarubozo. Yarabivuze, baramwicira abantu mu maso muri prison, barabica. Karasira ati ndabibona, baranyicisha inzara. Ikora ibikorwa birenze ibya bikuzimu. Turagira ngo namwe mugerageze mwihane, nimuhinduke, uretse ko ibyanyu byararenze. Sinzi ko niyo mwahinduka aricyo byatanga, ariko jewe narabivuze mbisubiyemo. Ibikorwa bari gukora muri ibi bihe, iyo umuntu akomeza kubireba akabyanariza, urabona ko iyi leta ya FPR irimo irikungurira. Niba muzi kwikungurira icyo ari cyo, ndabona barimo bikungurira. Mwavuze wowe na Shire iby'aba bavandimwe bishwe, Jo Habineza na Alphonse, bagiye ngo muri za Kamenzi. Jo Habineza ntabwo yagiye muri Kamenzi, yari umukozi wabo, yaramaze igihe anabakorera,
ugeze kumva umuntu witwa Rashid akoraho komantere avuga ati Habineza yarananijwe igihe kirekire yifuzaga gukora ibikorwa byiza byo kuzamura igihugu ariko FPR yakomeje kumunaniza. Ntabwo ari byo nshaka kujyamo, ariko abangaba bakomeze bajye babera urugero abanyarwanda bari hanze y'igihugu bakomeza gushukwa. Mwabivuze sinshaka kubisubiramo ngo nibaze barebe igihugu gitemba amata n'ubuki, nyamara ibyo baba bareba ni za building hari i Kigali mu mujyi. Iyo ugiye hanze yacyo wibaza icyo baba bavugira izinduka cyuga mu biturage. Abaturage ni abaturage bamwe, iryo terambere bavuga ayo mabuilding za Kigali Convention Center nizo ngizo za Kigali, ariko hanze yayo usanga abaturage barashize, ari ibibazo biteye ubwoba. Ariko bagahamagara abanyamahanga muze Kigali yateye imbere, u Rwanda rwateye imbere, ibintu byaracitse. Ukagera i Kigali barakubura sinakubwira, kandi abakubura uwo mujyi ntibahembwa. Nimuze murebe nyine iyo suku, isuku y'abantu barimo bishwe n'inzara bashize, iyo miturirwa yubakwa yabo bashaka, izindi zabo badashaka bagasenya. Nibyo ngibyo rero, nimuhaguruke mwirwaneho. Nongera gushimira bagenzi banjye turi kumwe mu runana duharanira impinduka z'abanyarwanda. Nibi byaduhagurukije kuza kurwanya, kandi tubirwanya twivuye, kandi turacyabirwanya kandi tuzabirwanya kugeza igihe FPR izavira ku butegetsi, maze tuze duhindura u Rwanda, kandi tuzabikora, kandi si kera. Ibyo ndabibijeje. Reka ndangiriza Jean Paul, ndagushimira ko wantumiye mu kiganiro. Igihe ni iki, hasigaye murakoze cyane, Imana ibarinde. Ni wowe ukoze, ntabwo ushobora kuvuga kuri ibyo byose umaze kuvugaho by'ingenzi, ndetse nta nubwo nta n'ikintu nakongeraho cyangwa ngo ngabanyeho. Abanyarwanda iyo bamaze kubura icyizere mu butegetsi, ikindi gikurikira nta kindi ni uko bazajya bakora ibyo bita self help, birwanirira bonyine. Ntawe ushobora kujya kurega, warabyumvise nyine nk'uko wabivugaga nawe. Abaturage baravuga bati turashaka abayobozi ngo tubateme, bazane imbunda natwe tuzane imihoro. Iyo mvugo mu Rwanda muri iyi myaka 27 kugira ngo wongere uyumve, ni ikikwereka koko aho uburakari bugeze, aho icyizere cyatakaye kigeze. Ingaruka z'igitugu, ingaruka z'akarengane nizi. Tabita rero nashire namwe mwakoze cyane kwa nanjye muri kiganiro. Reka tuzasubire ubutaha mu kiganiro gihe niki. Ikiganiro cyacu kikaba gisorejanga muri nanjye Jean Paul, ndetse mfatanyije na Shire Kamana na Tabita Gwiza muri za commentaire. Naho ubutaha ubwo rero, nubwo nababwiye ni hari inkuru ya Yuriya umwavoka, numva yena ntazi niba nayigarukaho kuwe buryo kuko yarirukanwe nk'uko nabivugaga. Navuze ngitangira, ntabwo mfite byinshi yo kwivugaho ko nabonye conference de presse y'abavoka nako y'abaharanira kurekurwa kwa Paul Rusesabagina izaba ejo saa 5. Kirikos n'abaroya ba Rusesabagina ejo muzakurikire, abazabishobora ni isa 5 saa kumanywa Eastern Time, muzabikurikirane. Nanababwiye akantu ka energy, iyo nise energy nk'uko abashoferi mu Rwanda bivuga. Muraza kubona kuri YouTube ejo uburyo bangana, abantu bagera kuri 100 bose bafashwe n'iyo energy. Bizabereka icyo kintu cy'inzara nababwiraga. Reka nze yenda mwumve gace gatoya gusa mbere yuko yenda tuba muri studio kugira ngo muzamenye aho munabishakira. Ariko ushaka iyo nkuru yose muzayishakire kwa Popote TV. Noneho mwumve ni YouTube ya Popote, yitwa Popote TV, maze mwumve abo bashoferi. Reka mwumva akanya gato gusa uko abaturage cyangwa se abashoferi bahuye n'akarengane. Kizamu nigeze usibye imyaka muri Nyamirambo yahise amuhisha
ahita ambwira ngo dore amakosa ni njye yahise ajya kabiri vote kabiri yambwiye ngo bibaye kabiri njyewe ntabwo yabinyeretse mu gipimo yambwiye ngo bibaye kabiri hari mugenzi wawe wageze aha ngaha mu kanya avuga ko yari yanyoye inaji ariko harimo na sikoro wowe nta kindi kintu wari ufite nta kintu na kimwe usibye za teveri tujya tunywa za hano i Nyamirambo kandi inaji buriya tuyinywa kugira ngo iguhanagure umunaniro wenda waba ufite mu mutwe wenda ubashe kureba umuhanda yuko ari mubi ahubwo nimutubwire inaji yenda tuzicikeho wari wanyweye inaji ushyiramo na teveri teveri se si ibyatsi bisanzwe ngo biranavura niko tubishyira polisi biriya n'ibitero si wowe wenyine uri kuvuga ngo inaji wa mbere yavuze ngo yanyweye sikoro anywa na inaji n'undi nawe araza hano ati nanyweye inaji gusa inaji mwese niyo muba utekereza ko waba wanyweye ni inaji yonyine nanyweye kubera yuko ndabizi kosa ntabwo 180 genda umupaga sentare n'igihe wasanga ndi ikinyabiziga kiba atari icyanjye ako gaciro ngomba kugaha boss nanjye nkabwiba niyo mpamvu ntagomba gukinisha inzoga niyo mpamvu ugomba kunywa ako kayinaji kuko uzi yuko inaji ari ikintu gihanagura ubwonko kikagumaramo wa munaniro uyu munsi uri hano wowe uri kuvuga ko ubwawe uzira inaji ugiye gukora iki none nta na kimwe nzongera kunywa ni ukuvuga ngo na fanta ari fanta niyo nzajya nshaka no kunywa amazi nzajya ngura amazi yenda mbariyo n'inka rero n'amata ugiye kuyavaho amata yo nzayanywa kuko wenda atari oya birari atatu ubararenga magana abantu ku mirenge bashakiwe amazina uramanuka uramuka kwirirwa byo biragurwa Yeah.
babiri